yego ndabona kuri satellite uguhamagarwa guturutse mu majyaruguru y'u Rwanda mu gihugu cyaturiye yego umusaza warafinda komera ku rugamba yego dukomerane cyane uri madamu David Ngendahimana yego David ntwari mwakunze yego bose ubamaze gutabaruka David aratabarutse yo arasinziriye abasigaye nimukomere ku rugamba yego yacu iri imbere turayireba imucika intege yagira uwe bica intege nanjye ubwanjye bw'umuryango we ntabwo byanca intege ngo bihure mu nzira mukomere komera cyane mwihangane cyane yo tubuze umuntu w'intwari yacu koko yego tugomba gukomera kandi intego ni yayindi yego na muri gakondo yacu yego sawa rero mbifurije gukomera mwese kandi mukomezanye yego pole mwihangane cyane amakuru ubu ngubu bamaze kuyamenya ku isi yose ahubwo tubwire noneho apfiriye he yapfuye sangapi mwe mutuye he noneho ube watanga namba yawe bwite nayo tube twayitanga ku ndirimbanyi kugira ngo zigutabare cyangwa bakomeza bagakoresha iyi ngiyi byose tugende tumenya ikintu ku kindi utubwira aho ubu muramburi nibiba ngombwa kugira ngo bashobore kubw'impamvu z'umutekano wawe n'umuryango usigaye uyoboye urabizi n'abayuda bashobora kuziramo ariko mube maso nimugire impungenge wabateraga ubwoba ni David nimugire impungenge ahubwo gusa mushinga ndende mukazi umutekano mushireho bakarabara babishuti abakuru n'abakiri bato kandi bitsina byose mureba ntiyamenererwemo n'abatanga utuzi abatanga za gakondo uburozi nibwo shaka kuvuga byose mu bigenzure mu kazi umutekano ukomere cyane isi yose irabimenye bose barimo kubyibaza bose ibyo nkubajije nabyo nabo nibyo bari kwibaza nabaregeye kuri satellite za Ruda utubwire ubu ngubu muramburi uracyaraho yapfiriye mu bitaro ibyahihi noneho mwe mutuye he wabatabara yabasanga he noneho baramushimbura he noneho shiraho n'inomero zawe za telefone abashobora kugutabara nk'iya mobayiro mani gutyo gutyo nibyo ashatse kuvuga muri make nimba banyuza kuri ya David cyangwa ku yawe ibyo byose babibamenyesha muri make ku isi yose murakoze ibyo bidukorere vuba kano kanya nabyo tubimenye yego nzi guhanganisha umuryango we wose yego bihangane ugore wari umunsi we imana niko yabiteguye yego muri gahunda zose zikorwa n'imana nta muntu uzikora kuko ubwo ni karinde yari yageze so nkihanganisha na Ruda ababuzi bose ba Ruda n'ishaka ryacu gutwariza hamwe ryose yego turabihanganisha kuko tuvuye mu mugabo ari umugabo muzima kabisa yari umugabo uvuga adatinya yari umugabo uvuga icyo avuga gihagazeho ripu so ariko ntabwo turamenya yazize iki byagenze bite ariko reka dusenge Imana imwakire mu bayo yego Imana imubabarire ubwo nuko nta kundi izindi gahunda nk'uko perezida abitubwiye dutegereze izindi gahunda ziraza gukurikiraho murakoze murakoze hari umuntu ndogoye nambihise mvamo yisunikire yinyandikire hano kuri mesaje kuri WhatsApp yawe sunikire iyo namba yego murakoze cyane ku kibazo mwambajije
ndashaka kubabwira ko yabiriye mu irwaniro. Yego. Mu bitaro. Yabiriye mu irwaniro. Ibirwaniro ni ibitaro. Umurambo ni ukiri wambajije ngo iryo rwariro ni irihe? Yego. Umutekano wanjye ntabwo ndi buhavuge, ahubwo navuze yuko yego abantu bari mu gihugu turimo. Nibyo nibyo, ukoze neza kudusubiza neza neza kubw'impamvu z'umutekano wawutekerezeho, nanjye mbizi mbivuga mbere kubera ntanga ubwisanzure bw'umuntu nawe yakumva na ukabyumva bitewe n'umutimanama we bitewe na situation niwe witangira igisubizo, ariko icyo utanze ni nyacyo kirakwiriye kandi nibyo koko. Ndumva ari icyo kibazo wambajije. Yego. Nimero nazitanze. Yego. Nazibahaye, kereka niba nazisubiramo. N'akamenyetso ko guteranya 256 7 8 8 9 9 9 9. Sawa. Ndumva ikibazo cyose wambajije nkihaye umurongo, kereka haba hari ikindi nashaka kumbaza ndi tayari kubasubiza. Mukomere ku rugamba. Mukomere namwe mwihangane cyane rwose. Turi ku rugamba. Tambuka ku isi yose ubu ni live. Abantu bari mu gihugu turimo bashobora kuza kudutabara. Akanyi tangaze ku isi yose, ubwo mukanya uraza kubona mukanya nitangaze ku isi yose n'umuryango. Yego, ubwo namba akanyi tangaze ku isi yose, ubwo mukanya uraza kubona bakugezaho ubwo butumwa. Kanze nyitangaze utwigiraho. Reka mbasohoze mbifuriza amahoro y'Imana n'imigisha y'Imana kuri babandi bayifuriza abandi. Amina. Imana niyo nkuru. Twese nshuti yanjye, gupfa ni ibya twese, ahubwo njye nawe dupfuye dusize nkuru cy'umusozi. Iyo ufite mu ntoki yawe iyo nomero aragasaraba 256 7 8 9 9 9 9. Nawe uze kuyisuzuma wisubiremo twumve. Yego. Ndumva ari icyo kibazo wambajije. Yego. Nimero nazitanze. Yego. Wazisubiramo. Yego. Yego. 256 7 8 9 9 9 9. Ikibazo cyose wambajije nkihaye umurongo, kereka haba hari ikindi nashaka kumbaza ndi tayari kubasubiza. Mukomere ku rugamba. Dusaba Uwiteka yakira umuvandimwe wacu David mwarimu. Yego. Mubarimu babayeho mu Banyarwanda. Nibyo. Mubarimu babayeho. Nibyo. Yego. Ngerageje kwerekana uko twereka twese uburyo umunyarwanda ashira ubwoba. Impirimbanyi. Yego. Imana iri mu muntu ikamuremera ibizamutunga
icyo gihe nyine bashakaga ko apfa yapfuye ahubwo byategereje ko igihe cyo kigera n'ikinyeke. Namagara rero buri wese mu by'ukuri uzi David ubutwari bwe ubuhangange bwe ukuri kwe nakomeze amusabe biri ku Mana nicyo cya mbere kandi azirikane umuryango we uko ashoboye. Yego uyu mudamu w'intwari gutya ufite umutima ukomeye gutya yego ubuze umuntu gutya nyamara akaba ariwe uri kubwira abantu ngo nibihangane nibyo biragaragara ko ari intwari nibyo nange namukomeje Imana imworohereze kandi kuko ntagira ubwoba kuko igihe nawe kizagera natwe kizagera kandi ibyo yagombaga kubona azabibona kubera Imana n'ubundi ntabwo ntabyobonaga kubera David yabonaga kubera Imana rero aza kumeza ayibone. Rero nahamagarira buri wese gufata umuryango wa David n'umuryango w'imfubyi abana ba David tukababera ababyeyi yego bafite uko bashoboye nibyo abana mbese ntibigunge babone ko isi yabanye n'abagabo nibyo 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 nizere ko mu by'ukuri munyumva barakumva bose nizere ko ibyo nifuza namwe ari byo mwifuriza yego mukomere rero Imana ibarinde mwese kandi nta shiti natwe igihe nikigera tuzagenda ariko icyo tugomba gukora ni uko tugomba gukora uburyo ki tuzava ku isi dukoze iki tuzasiga umurage ki satelite za Rwanda niki tuzasuka tuzasigira abuzukuru bacu muri Rwanda tuzaraga abuzukuru bacu muri Rwanda tuzaraga abuzukuruza bacu icyo nicyo tugomba gutekerezaho imyiryane tuyireke dufatanyirize hamwe atubere ikimenyetso cy'ubumwe cyo gushyira hamwe. Urakoze namwe umunyarwanda agomba kuvuga niyo yaba ari mu menyo ya rubamba yabona bikomeye akemera agashaka uburyo ashobora guhunga. Iri ni isomo rikomeye kuri ba bandi bumva ko bazemera gukomeza gutega agatwe no kwanga kwereka abanyabinyoma yuko bagomba kumva kukura amaherezo kuzatsinda. Nizere yuko atagiye nk'ikigwara agiye nk'intwari. Indwari byinshi twamwigiye hari byinshi twamusoromyeho cyane ugiye amagambo akakaye katwaye banje guhunga twatinye kuyavuga. Kindi mushimira nuko yabashije gutegura umuryango we kanongere nshimire cyane nana musaba kwihangana agakomeza kuba intwari mu butwari yatojwe n'umugabo we nkurikije ijambo yabwiye barafinda. Madamu David Imana ikomeze gukomeza uri intwari uri umwe mu butwari bwawe urimo uragaragaza ko ubutwari n'icyo wari waharaniye n'umugabo wawe wari ukiza imukomeze. Mirimbanyi zose zumve ko nta gikuba cyacitse nibyo umwarimu umubarimu aragiye ariko wowe yigishije kuva mu bugwari uracyari mu bugwari cyangwa urakeje utinya kuzapfa. Icyo ni ikibazo umwarimu wacu tumwigire yabwize ukuri gitwari dusaba Imana kuzatabaruka gitwari nk'uko David atabarutse gitwari. Yego yego bavandimwe mirimbanyi tekereze ku butwari bw'ijambo madamu yavuze. Yavuze ngo urugamba kandi insinzi ni yacu. Mirimbanyi urugamba tugomba kurukomeza. We icyo yisamo nayumvishe yuko aho umugabo we amusize ari naho agomba gukomereza. Mirimbanyi mwe nibyo nibyo buri wese satelite za Rwanda nizere ko imirimbanyi ziri muri Uganda zemera gushaka no kuhurira hamwe no kujya kudushakira uburyo uyu muvandimwe agomba gushyingurwa mu cyubahiro nizakure zose bose niba ririmbiri gurwa rigurwe mumenye niba ari aho yahawe ho guhambwa kandi abari mu bigira mu ruhare mwe mumwegere bose bahabe bahabe ubundi dukomeze urugamba. Murakoze icyo tuzasiga kandi yeah.
tuzasiga ubutwari cyangwa niba tuzasiga ubugwari. Ubundi ntware David ni yiryamira ruhukire mu mahoro. Amen. Murakoze murakoze. Naruhukire mu mahoro nk'uko soza uvuga. Imana imwakire mu bayo.